ibihe byiza kuri mwe mwakoze subscribe kuri Kasuku Media TV una muhungu w'abanyarwanda Jesse kizo mpanga icyo gire mu nkuba umwami w'abagore abantu benshi cyane bakunze kuvuga ngo Jesse kizo mpanga ko ari wo tugeza ha makuru abari maragenda cicikana hirya no hino kandi makuru y'ama breaking news turagira ngo tubwire kubimo biracicikana maginga yangaya muri Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo abanyarwanda abanyarwanda kazi ngira ngo murabizi neza ko muri Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo maginga yangaya hari umutekano muke twavuga ko utezwa na president w'iki gihugu ndetse n'abasirikare b'iki gihugu bitewe nuko bonyine ubwabo nibo bafite akavuyo kenshi cyane dore ko uyu perezida impamvu tuvuga ko ari uteza akavuyo ntiwugenda akajya gushaka aba FDLR aba mercenaries abagashaka ingabo z'abarundi ngo zize kuza kumufasha kurwana n'ibiki byose maginga yangaya rero abantu benshi bari biteze cyangwa se bari bategereje inkuru ibabwira niba umujyi wa Goma wamaze gufatwa nyuma mwakomezaga kubona abantu benshi cyane ku mbuga nkoranyambaga bambaza bati se Jesse izo mpanga utatubwira bimeze bite maginga yangaya rero uwitwa Oscar Birinda uyu nguyu ni umuvugizi w'umutwe wa M23 ariko mu bijyanye na politike akaba rero amaze gutangaza kuri radio 10 cyangwa se TV 10 muri rusange amaze kuvuga yuko rwose umujyi wa Sake bamaze kuwufata kuva Isake ugera muri Goma n'ibirometero 30 byonyine birometero 30 buriya ni nko kuvika aho ugera Kigali ni nko kuvika aho ugera Nyabugogo ni nko kuvika aho ugera Remera ariko ntago ari kure cyane gutyo so nukuvuga ngo iyo uvuye Sake akandi gacucamo nahantu bita Imugunga umaze kuva Imugunga umaze kugera Indosho nyine aho ngaho mu mujyi wa Goma umujyi wa Sake maginga yanga umaze gufatwa ni mu birometero 30 gusa uvuye Goma ayo namakuru yize bariko mutasanga handi hantu mwakabyaramo narababwiye nga makuru yose yizewe nimukaje mujya kubundi ku YouTube channel mujye muza muca hangaha mumbaze ngo Jesse kizo mpango amakuru yizewe turayabona gute ariko ikintu kibabaje cyane maginga yangaya ni icarubozo ndimo rirakorerwa abakongomani bavuga ururimi rw'ikinyarwanda cyangwa se bita abarwandophone ukajya kubona ukabona umuntu baramufashe baramutwitse ukajya kubona ukabona umuntu barimo baramutemagura nk'abatema ibiti cyangwa se abatema imitumba ariko ibi bintu Tshisekedi cyangwa se amahano Tshisekedi arimo arareka agakorerwa muri kiriya gihugu ari igihe kizagira kayabazwa n'ukuri kw'Imana pe kuko ari nka video ngewe ndimo ndabona nkagira ubwo impamvu ntashobora kuza kuzipostinga aha ngaha n'ukubera ko mu mategeko ya YouTube ntabwo twemerewe gupostinga video zirimo icarubozo nka ziriya niyo mpamvu ndakesha kenshi mudakunze kuzibona tuzipostinga aha ngaha ariko ibi bintu byo rwose uyu mugabo azabibazwa cyane ikindi kintu nkunze kwibaza ubundi Monisco yoko iri hariya ishinzwe iki ntabwo ibireba ubu bwicanyi wabungura ko rwara muri Republika ya Demokarasi ya Kongo none se niba abantu bashobora gupfa ihari imaze iki abasirikare bayo bamaze iki hariya muri Republika ya Demokarasi ya Kongo ni ibintu byinshi cyane umuntu yakwibaza ariko icyo gusa nari ngendereye kubabwira maginga yangaya nuko umujyi wa Sake bawufashe abarwanyi ba M23 anytime mushobora kujya kumva umukumbi nyine n'umujyi wa Goma wafashwe sinshaka kuvuga byinshi inkuru yarangiye amakuru nayo bagejejeho muyamaze icyo mushaka.